Agakiza ubu buzima bwacu twabutijwe n'Imana, bumubera ubuturo ature muri twebwe, utsemba urwo rusengero Imana izamutsemba. Hariho Imana nziza twahawe n'Umukiza, ubu buzima bwacu twabutijwe n'Imana, bumubera ubuturo ature muri twebwe, utsemba urwo rusengero Imana izamutsemba. Kwirinda n'urufunguzo rw'ubukristo, ubwenge bushishoza n'amagara mazima. Iyo ntambwe ibanza ngo Kristo adufashe, niyo ndwara idufasha gukomeza urugendo. Niyo shobora inzira inyura mu butayu, udafite kwirinda kumara amaje rwose. Kwirinda n'urufunguzo rw'ubukristo, ubwenge bushishoza n'amagara mazima. Niyo ntambwe ibanza ngo Kristo adufashe, niyo ndwara idufasha gukomeza urugendo. Niyo shobora inzira inyura mu butayu, udafite kwirinda kumara amaje rwose. Ubugutwagwa n'ipfa nibyo bimaze benshi, ujya ibikwangiriza ukabufumbiye indwara, maze wambara nabi ukabuhindutse icumbi ry'indwara n'ibibi byose biri hano ku isi. Ubugutwagwa n'ipfa nibyo bimaze benshi, ujya ibikwangiriza ukabufumbiye indwara, maze wambara nabi ukabuhindutse icumbi ry'indwara n'ibibi byose biri hano ku isi. Kwirinda n'urufunguzo rw'ubukristo, ubwenge bushishoza n'amagara mazima. Niyo ntambwe ibanza ngo Kristo adufashe, niyo ndwara idufasha gukomeza urugendo. Niyo shobora inzira inyura mu butayu, udafite kwirinda kumara amaje rwose. Kwirinda n'urufunguzo rw'ubukristo, ubwenge bushishoza n'amagara mazima. Niyo ntambwe ibanza ngo Kristo adufashe, niyo ndwara idufasha gukomeza urugendo. Niyo shobora inzira inyura mu butayu, udafite kwirinda kumara amaje rwose. Ko bamwe mu bizera bakiriye ubutumwa, ihame ryo kwirinda ntibariha agaciro, kandi uyu murimo uzarangizwa n'abirinda. Ngaho isuzume urebe kuko iri mu murongo. Ko bamwe mu bizera bakiriye ubutumwa, ihame ryo kwirinda ntibariha agaciro, kandi uyu murimo uzarangizwa n'abirinda. Ngaho isuzume urebe kuko iri mu murongo. Kwirinda n'urufunguzo rw'ubukristo, ubwenge bushishoza n'amagara mazima. Niyo ntambwe ibanza ngo Kristo adufashe, niyo ndwara idufasha gukomeza urugendo. Niyo shobora inzira inyura mu butayu, udafite kwirinda kumara amaje rwose. Kwirinda n'urufunguzo rw'ubukristo, ubwenge bushishoza n'amagara mazima. Niyo ntambwe ibanza ngo Kristo adufashe, niyo ndwara idufasha gukomeza urugendo. Niyo shobora inzira inyura mu butayu, udafite kwirinda kumara amaje rwose. Hari ibanga rihishe. Zihishwe mu gukoresha imbuto zo zikereza urupfu, zigakingira indwara. Ubwenge n'ubuhanga ntahandi wabikura uretse mu gukoresha ibinyampeke cyane. Hari ibanga rihishwe mu gukoresha imbuto zo zikereza urupfu, zigakingira indwara. Ubwenge n'ubuhanga ntahandi wabikura uretse mu gukoresha ibinyampeke cyane. Ubu butumwa bwiza bwagereranywa n'iki? Butwigisha uko tujya, tunywa ndetse twambara. Mu madini menshi bataha uwo mucyo, ni inshingano twahawe ngo tubamurikire. Mureke buri wese atari iyo ntego, kuko kwirinda ari ihame ry'abatahajuru. Ubu butumwa bwiza bwagereranywa n'iki? Butwigisha uko tujya, tunywa ndetse twambara. Mu madini menshi bataha uwo mucyo, ni inshingano twahawe ngo tubamurikire. Mureke buri wese atari iyo ntego, kuko kwirinda ari ihame.